Nshuti zanjye nkunda cyane, muraho, amahoro y'Imana abane namwe. Nkorera kuri sub, urayikinga iyi videwo, uyisharinge muri bagenzi bawe, ntiwibagirwe gutanga igitekerezo muri comment. Murakoze, twagiye. Agahinda, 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 agahinda ku mutima wanjye karimo kanshengura, karimo kambabaza, karambyoroga nk'umudozi utungira umwenda, karambyoroga nk'umudozi urimo kudoda umwenda. Agahinda, agahinda mfite ngatewe no kubura abavandimwe, inshuti n'imiryango, ngatewe no kubura urungano, ngatewe no kubura abasaza n'abakecuru, ngatewe no kubura abasore, inkumi ndetse n'abana, ntibagiwe n'inda zavanywemo bitewe n'ubugizi bubi bwa nabi bwa jenoside yari mu mitwe y'abantu. Agahinda, agahinda ni amatage kantanyije n'abo nkunda, ba bana twajyanaga kwiga tugafatana ku runana, banyibutsa amasomo menshi, tugenda tuvugana ibyiza, dukina agapira mu nzira, tujyana kuvoma, babahitanye mbireba. Agahinda kenda kunturitsa umutima. Agahinda, abakecuru bangaburiraga, bakampana, bakampanura, bakanyigisha ibyiza, banyigisha gusakuza n'abandi, kubana na bagenzi banjye amahoro, bandinda umuvumo ndetse no kwiba, abo babahitanye mbireba. Agahinda, agahinda kanshenguye umutima ubwo birukankanaga umuntu bamuziza uko yavutse, bamuziza ubwiza bwe, barangiza bati dore icyo kizuru, bakamwica atacumuye. Agahinda, agahinda, agahinda kuzuye umutima wanjye, ndarira nkabura uwo kumpoza, nareba nkabura uwo ndeba, narira nkabura uwo ndirira, narambura amaso yanjye nkabona abantu bicwa batagira uwo kubahoza, batagira uwo kubarenganura, nkibaza nti ntiyamba ntari mutoya, njyewe mba ngize icyo nkora, ariko nk'abantu bayobora bitwaje igitugu, bakareka abantu bakicwa, bakabica mwene aka kageni, batabarenganura, aba bantu. Agahinda, agahinda. Umugore wari utwite ntibamugiriye imbabazi, ibisongo ngibyo, imihoro bayityaje, amahiri hafi aho, bakayatura ku muntu, bakamubyaza inda idakuze, ngo bashaka kureba uruhinja aho rwotera izuba. Agahinda, mbese uwo mubyeyi wishwe n'umuziranenge we wakuwemo, uwo mwana yazize iki? Umubyeyi yaziraga iki? Si uwo mubyeyi yabayeho ngo bashakaga kumukiza da, ese yarakize? Agahinda. Umva nkubwire uyu munsi, ibuka nanjye nibuke. Reka mbwire uwacitse ku icumu nti ihangane, komera, komeza intego, ejo hazaza hazakubakira ubuzima. Turi kumwe, nkuri inyuma, ndaguhendahenda, ndaguhoza. Nubwo kirya gihe wabuze uwo kuguhoza, ariko njye nkuri bugufi, humura. Reka twibagirwe ayo matage, dusingire ibyiza. Reka twibagirwe izo mvune, dusingire amahoro. Icara utuze, nkuzanire utuzi, ngo kande mu mugongo, nkubere amaso, nkubere amaguru ugera aho utabasha kugera, nubwo bakumugaje, ariko ndaguheka, nkugeze aho utabasha kugera. Humura, komera. Siga agahinda, utaguze utera intambwe, usingira ibiri imbere byiza byubaka igihugu, iyubakire ejo hazaza. kugira ngo umunezero usakare mu rwawe kandi umutima wawe wumve utuje. Munyarwanda, ndeka ngo nterure nguhoza, nterure nkubwira nti humura turi kumwe, komera komera. Kuri iyi nshuro ndibuka abazize jenoside, bigatuma mpita nibuka ko ngomba guhoza abasigaye. Ndi inyuma yawe nguhoza, ndaguha uduhozo twinshi, nkubwira nti uri isimbi risimbagizwa mu mutima wanjye. Iyo nkureba ndanezerwa, ihungabana rigashira, nkahita mbwira Imana Rurema waturemye nti abazize jenoside ubakire mu bawe, ubahe iruhuko ridashira. Muri cya gitondo cy'umuseso, umuseke weyutse ugarutse kujyana intore zawe, tuzibonane mu bwami bwawe, twicare dutuje, turirimba urudashira, tuvuga ngo urukundo ni rwogere. Ndagira ngo nkwibutse ngira nti iyo usize amatage ukibagirwa agahinda, ijuru nibwo ugomba kuritaha. Ngaho ngwino dufatane urunana, twubakane umugozi udacika, duhinduke umwe ni ukuri rwose, maze nguheke nkuganisha heza, dutere intambwe tujya ku iterambere. Nurwo ni urukundo, uwo ni umunezero ngusabira ubuziraherezo. Ngaho ngwino wicare, uberwe uvuze impundu, wibagirwe amatage, twicare duseke turirimbe, twicare duseke tunezerwe, twiyubakire ejo hazaza. Intego yanjye niyo kandi uyigire iyawe, tunezerwe mugenzi, iterambere rirambye, maze duhere ko turikakambe, twubake urwatubyaye, tubwire icyasha n'akasha ngo urakazigirizwa pe. Ntuzagaruke ukundi, ureke Abanyarwanda dutuze, duturane duhuje, dusabana dusabana amazi, nta muhezo mu rwacu, twese turi kumwe nk'ingenzi. Ngeri ingenzi, ngusezeye ntagusize, ngusezeye kubera uyu munsi amasaha aciye ikibu, ariko turakomeza kubana, abo tuziranye n'abo tutaziranye, mwumve ko turi kumwe, mwirirwe.